mama papa nase ko mufite warasenze ubona abagabo bakiretse warasenze ubona abagabo bakiretse ubungenzi abakore mwana ako ariko nagwanamye mu nama nusakurize ni njyewe wowe uri kurenga ngende guhinguka urakoze cyane urumva ariko rero ubaye wambaye jumpers ko nambaye jumper ko nambaye neza kankubwire fisi ku mashusho ni mubi cyane indese abafite ibintu abafite amakapa yategura ubukwe n'amafoto afite ubukwe ku itariki enye z'ukwa 9 2023 ku itariki ariko si yanumiye kuri telefone kankubwire mbona yago yakana nagurimo reka ngusuze neza komeze neza ari hose mu cyo gitandukanye of course nitwa cyekecu isi yakanyeze n'abantu kino nabanyina usaba batandukanye mu cyo gitandukanye turabatandukanye aho bari hose bajya batandukanye mu bihugu bigiye bitandukanye abari mu Rwanda rw'imisozi igihumbi mu Rwanda rwa Gasabo abari NY Suri Nyamire cyose iwacu ni Nyamirambo mama ariko bari b'inyamirambo ngo bari abaswahili cyangwa bari abasilamu turabasiramu abaswahili n'abantu batagira idini rihamye turabasiramu none se uri umwana wa Nyamiryose ndi umwana wa Yusufu na Safina NYC shawakine yaragwaro ahantu bita kwa Nyiranuma niho navukiye kwa Nyiranuma Nyiranuma yitabye Imana ntago yitabye Imana yitabye Allah yitabye Allah wa taala ariko ibikorwa byakoze byiza biracyakurikira kuko hari ivuriro ryitwa kwa Nyiranuma ese kwambwiye kuri kushaka warunshakiraga iki mwana shome abantu benshi bagiye bagutumira bakubaza byinshi byetandukanye byinshi nibyo mashaka ariko nta bagarutse ku buzima bwa nyina wabo bapambe ubundi amazina yawe nyakuri yitwa nde amazina nyakuri yitwa Isine Beatrice uri Isine Isine ariko akasha karihe ku gahanga kawe nimba uri Isine sakasha ngiye nago nsari akashana n'amaso yanjye ntabwo mbwira ngo ntago uri n'umunwa wanjye ariko Isine Beatrice nukuri niko nitwa ariko bisobanura iki Beatrice mu ugereranyije mu Kinyarwanda bisobanura Beatrice bisobanura urukundo ubundi Beatrice bisobanura ngo ntuzabarana hose uzagenda intambara uzahora nayo uzayihanganira uzumuryoye cyangwa ntago tubihirwa turashize none tuba turyoye wa kintu ntuzabara ahantu hose uzagenda ntago Beatrice babihirwa tuba turyohewe mu bibishye n'ibiryoshye amaraso yacu arabyakira kwahoze uri murarya ubugoro wumvaga uryoheye cyangwa warubihiwe ubugoro se uvuze ngo iki nayo ni inkuru uvuze ngo iki nacyo nicyo cyo ntago ari sawa nicyo ubugoro yego kankubwire yarigiye murana kanyombye ambwe se ngo mwebwe ngo muryango ubugoro ubugoro ngiye baraburya ariko ngiye simburya ubugoro nabwo numuti ngo wamenye aburya ko ngiye nago mburya mwana ngo umuntu buriye ntago arwara mu nda kwahera n'inzoka cyakora uvuka mu buryo koko ubaye kubera ko uzi ubugoro burya abajyati benshi bakunda mugiwana ubundi yitwa mugiwana dore wakina ariko dore ziba mugiwana bayinyuza hano ngo bafataga igikamba n'igitoki cyumye bakagitwika bakajya bakubita gutya ariko ubundi kuri kumbaza iby'ubugoro bucuruza murangira abaguzi ucuruza ubugoro wa Musanzu tujye mu bakecuru nyina nabo ucuruza ubugoro tujye mu bakecuru nyina nabo ari umuntu w'umugabo z'ubugoro ubugoro umugabo kubugoro buza abagore uri umugabo ndi umugabo urumva ndi kumwe n'umugore w'umukecuru ry'ubugoro ahubwo ikibazo cya muskwitawe we nta nubwo uzi agaciro k'ubugoro n'abagacuruza uvuga uruhare rw'ubusamuswa ubugoro bucuruza abagore mfite uruhare rw'amafaranga ashanyeho ko yarabucuruzaga mfite uruhare rw'amafaranga wa kintu uruhare rw'amafaranga cyagiye nkubita mu ruhara nakuvuga ati nawe ugira ubugoryi turi kumwe na Sadunda twari kumwe na cyagiye ntabwo turabigeraho reba ukuntu wambaye
ako nambaye kameramani arimo arabibona ariko kameramani ntabwo ngiye mubone babibona azabiganire na bene wabo ariko bya kameranye n'ibindeba reka nkuririmbire ujya kuririmba ngo cyase ukuze kuririmba ndabizi wariye akagorose ubugoro n'abagabo baraburya amazi nyine wariye ubugoro ndimo ndanywa amazi nk'uko uyabona wariye ubugoro turi gukora akantu ko kugira n'iki n'iki ugiye kuririmba iki ni kano bakita akasikoropiyo kano do sikoropiyo wakina aka ni agasikoropiyo ako disi ngaririmba ntugasaze urishema rishengura ntugasaze urishigisha bishanga ntabwo wigeze kunganyira intwari yitwaje rugari ciye n'umugara ntugasaze ishema ry'ababyeyi niya imitsi mvaki ese barashaka ko imitsi yatugaburira imitsi yatugaburira imitsi yawe yaraturaguritse ntugashavure ngo yaratugaburiye oya nta mitsi igituragurika ariko imitsi yaratugaburiye ntugashavure urenga mpinguka ahubwo umva ntabwo wanamye mu nama ntusakurize ni njyewe wowe uri kurenga ngende guhinguka urakoze cyane urumva ariko rero ubaye iki wambaye jumpers ko nambaye jumper ko nambaye neza kankubwire fisi ku mashusho ni mubi cyane indese abafite ibintu abafite amakapa yategura ubukwe n'amafoto ariko rero kankubwire fisi ntuzoye kuntanya n'abantu bakora mu masaro ntuzoye kuntanya sadunda kibazo saro ujyamo ni yamake ntuzongeye kuntanya n'iki sadunda yatumye asenya urugo rwo kubera wowe ubundi ngo zose senyuka amugize rubuni oya nese erega oya uriya mukoboyi rero uriya mukoboyi wowe uriya muniga zasaba imbabazi innocent indese uriya mukoboyi wararimba niwe udukora kira kitu cyose aririmba gute ngo satani kanyoko uzatugenda ugeze ryarima byaso ngo wa musenzi we ni wowe ariko reka ngo ubonoze no cacagafero turi muri neje oya kigafari dusuza abadasipora mwese wadukurikiye ariko abadasipora ko bazi ko ari mama pape mamunze nya satani kanyina nawe hangatse noneho ni ikiri ituba ku bitaniro Njye mama pape ndabakunda cyane ariko kankubwira ikintu nkukundira ugira intoki zituzuye uzimo nka uyu mbwa ntabwo intoki ze zuzuye baraye izi ntoki harimo yarimva ntabwo ari eshanu nenye hari ibintu mbambaye bikanungura muzambara n'umugabo nakora musecuru rwose aravugirije we siba n'inyazi kuvugiriza uzi bunane wumva ndimba ndi kuvugiza none wowe waragiye ihene naragiye nka umva ziba reka mvuge byanjye abadukurikiye ariko n'ibincitse mufata agatebe akarimba kacize kagwamo n'ikiri mudukurikirana hose muzamura ariko mva abafana banjye bacuti banjye mpamvu uvugirire nararagiye kandi n'umugabo nyigishije ariko nanjye mpamvu yo gukirana twaroroye mwaroye zo mutarage wajya wangumaguma se mushoza mushora inka mushora ariko inka ziwanyu ubu ni inka ziwanyu urumva pa inka ziwanyu ni inyambo ndetse inka ziwanyu harimo imfizi zingana gute sha imfizi ni nke kurenza inyana
imfizi zazinga dukunda kubangurira imfizi zazinga imfizi zari 10 mu nyana 100 ewe yanga ubwo inyana ni 90 oya reka ubundi imfizi bimwe okay imfizi bimwe ushatse guteza agaciro shangazi urumva shangazi ntabwo yari afite imfizi imwe se afite inyana 90 ni imfizi 10 oya nacyo nicyo we wakije ahubwo subira ku ishuri ubanza ubaze ibyabaye imfizi bimwe subira hehe imfizi subira ku ishuri imfizi bimwe n'inyana bimwe kwiga nacyo nicyo imfizi bimwe reka nkubwire by'abakobwa bane n'umuhungu umwe ubwo turabyita iki nacyo nicyo niki mva hari igihe izuba ryavuye nk'iringiri tuvuyemo urumva umusaza none ibishyimbo birabura kiriya kintu none haza ubushomeri nyine ntabwo uburyo bijya bibura cyane ariko hari igihe urugo rukena mwana urumva ma ukivuga ngo urugo rukena hari igihe urugo rukena ntabwo nje mu ijambo ukivuga ngo urugo rukena urugo rwa sadunda rwarakennye umva se rukeneshejwe nawe wajyanye sadunda muri saro zandira agaswi imisatsi ya za rubuye iriya saro ntabwo umva kankubwira inosante umva se arahukana umva akani kakabuvuze umva akantu uvuze ngo saro agaswi gashyira hano turebe ngaka gashyiremo ntabwo kajyamo kabuzwa ni ziba akantu uvuze ni kabi ako niko ntabwo sadunda yagiyemo ari ndagaswi nanjye nagiyemo ntabwo ari ndagaswi twagiye muri saro ya Mr. Kayose ariko mwavuye aragusokoza mwaje muri rasa mujye kujya kwa yago amakuru yafite yago nawe ari hejuru mana na sadunda rebugiye ntabwo wajya kuyagura itaji imva yagunda namwemera bamwita yago pondezi ndagukunda yago ponde mwana naho ritarema oya ubuzima butoroshe mai kuko umugambi w'Imana suweje umugambi w'Imana suweje reka nkwa amakuru kanywa amakuru umugambi w'Imana suweje itangazo uraritanze nyine kwa yago itangazo kwa yago afite ubukwe ku itariki enye z'ukwa 9 2023 ku itariki ariko si yanumiye kuri telefone kakubwire mbona yago yakumena ntabwo urimo ntabwo uri umusitari wowe yewe uri umunyamakuru ariko ntabwo uri umusitari watuma njya no gusinzira mbona yago yatumena ntabwo wabonekamo umva nkambakambe ariko ubundi ubyumvishe mbona yago pondezi umugambi na suweje yago pondezi kuko umugambi w'Imana suweje sumatigara afite ndagukunda sumatigara afite ubwo ku itariki umva ntabwo we yagutumira si yagutumira sumatigara ku murongo wa telefone natwitaba meze ya telefone agiye guha mama bapambe invitation njyewe aranumira pe ko njye nimeriwe yanguriye telefone mwaturi mwese munambona agacezi yabona sumatigara ku murongo wa telefone sumativane biri gusana cyane sumatigara umeze neza urwaye ntabwo tujyana n'abarwayi twebwe tujyana n'abari hejuru ndashaka gutumira mu kiganiro cyande se ndashaka gutumira mu kiganiro cyanjye urumva kuko ku itariki enye sumatigara afite ubukwe n'umuhungu wamwiyebeye ko hari igihe uriya mwana wacu kukimukunda ngo yabateye amahinja se amaja kuzamugira nka ndimba yaje arira rumva gakunda Bruce Melodies sumatigara aragira kucyagira arasara arasizora ubwo yarasaza arasizora ubwo yarasaza hari umuntu ubiyangara alo sumatigara karame meze neza
turashima Imana. Imana yaracyaturinze twese nawe ameze neza. Umutwara ameze neza. Iminsi y'ubukwe yageze tariki enye ariko ngo arabasitari utatumiye byatewe n'iki buriya? Ninde tuvugana? Wansubiza nkakubwira uwo ndiwe nta kibazo. Wanyibwira nawe. Ni Ishyaka manager. Mwamagaje ni nomero utazi ko niyo ririho amayinite. Mama bapambe baritsama ngo ntabwo wamutumiye muri naramutumiye kuko twarahuye. Wereka nitsamuye namese mbyumva pe. Nitsamuye namese numva ko ubwo bukwe na burimo. Oya nitsamuye nabi. Ntabwo yanumiye. Ngewe ikintu cyabaye kiza kuri ngewe. Oya ntabwo mwumva. Inge ikintu kitari kiza kuri nge. Smartiga arakopye. Bita nitsamura. Smartiga arakopye mwamwumvishe ntabwo umugore wa munsi w'Imana umugambi w'Imana suwejo simuza nubwo yanumiye no yaje arasibirenge. Oya mbese nitsamana yaje arasibirenge ngo urumva ngo ngakunda ngo nde Bruce Melody. Abo ngo bagihebeye umujama bakimisagara. Arekenye bafite ubukwe. Bruce Melody Imana nidukundika dushoboza. Ubu buka muzabukurikira kuri KIGALI 25. Bruce Melody nayo ngo are gusara indirimbo zitwika. Baretse turacyari kuri Smartiga mu. Baretse. Saduna turamugaruka twamuvuze. We nacecetse. Ntabwo ngiye kwita. Saduna se. Abadukurikira Smartiga. Afite ubwoba. Naryamye amasaha bwije naryamye mama wa pampe namutumiye duhuriye ku ntaraga. Ndatekereza namutumiye ndumva nta bindi. Ndetse arimo arigira iki gira ijambo arimo arakumva amubwira ikintu turi mu kiganiro. Kandi tuwe kabiri kose subwa mbere tuvurira kimisagara ari kumwe n'undi musore nawe namutumiye. Wow ndi umusitari ufite bisatsi kuntu. Ntabwo muzi igihe wari we gusa ndatekereza mutumiye kabiri kuko uwo muntu ni umubyeyi. Naramutumiye rero. Nuko utazagenda uri kuntera rero buri. Kenya twitaga iki Smartiga. Kandi nawe naragutumiye. Oya ni kuri 2 z'ukwa 9 ni kuwa 6. Kuwa 6. Reka twifurize ngo uzagire urugo rwiza Imana izakubakire. Imana izaguhe se mwatse muvasi. Uretse gatoye Imana izaguhe buri kimwe cyose kigenerwa umugabo. Imana izaguha urugo rwiza. Imana ibaha umugisha cyane. Subugiye kumwayako. Sohoze umukunzi wawe Imana abagiye kumwayako. KIGALI News 25 izakurikirana n'umuhango. Kati mu kiganiro live abantu bamaze bisata gukurikirana urababwira iki Smartiga? Nababwira ngo ndahari kandi ndahari ku bwabo. Imana ibaha umugisha bakomereza amaboko. Kubera ibintu by'ubukwe umuntu aba arimo yirukankamo akabura umwanya wo kuza kuganira. Ariko mu by'ukuri umuntu wese aratumiye mu bukwe bwanjye nta muntu uhejwe n'umwe. Uwo ari we wese azahagere. Kandi Imana izabaho umugisha. Waje mu bwanjye nanjye nzaza mu bwawe ariko turakumva utuje cyane. Ryajwi tukuzimo ntabwo ari kumeze n'imyiteguro y'urugo ni uko ugiye gushaka umugabo bushyashya ni iki? Oya naryamye amasaha nako mpamagaye mu masaha 2 hafi saa 2 n'igice. Saa 2:25 zo mu Rwanda. Jewe niryamira kare ntabwo nese ko nanywa inzoga ngo ndajya mu tubarimba nibereye mu rugo. Ubu uramamagaye nankangwe ni nasinziriye nako amasaha yagiye cyane. Okay, umbabarire gira ijambo bwira Bruce Melody bihebeye wakunze cyane abantu bose bakumenyeyeho. Abo ngubu yabonanye na President Repubulika Paul Kagame. Inzozi yarotaga yarazibonye nyuma yuko Diamond Platinum zahuye na President Repubulika Paul Kagame. Bruce Melody wakunze we yihebeye yahuye nawe. Gira icyo umubwira muri iki kiganiro ko azagikurikirana. Nta no kuri Imana itakura umuntu nta n'ahantu haba Imana itavana umuntu.
imana ibereho kutugirira neza kandi ibyo tudafite si uko imana itabifite. Kandi biriya iravuga ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo. Yateye intambwe nziza abanyarwanda twishimira kandi dukunda ibihangano bye. Imana ijye imugirira neza, ikomereza amaboko mu izina rya Yesu, ndetse n'abandi bamukunda n'abafana be muri rusange tumuri inyuma. Ni ukuri. ijoro ryiza, imana ikurinde. wasenze neza ubona umugabo w'umukire shamata. Mama papa ntase ko mufite. warasenze ubona abagabo b'abakire. warasenze ubona abagabo b'abakire se ubu ngenzi abakore mwana. uri gusenga uryamye, ngende gusenga ndi kugenda imihanda wakinuwe ngo waranumiye. ngiye ntabwo nzi gusoma, wasanga waranyoheje watsapu simenya aho byabereye. nubwo turi abataye twese ntabwo twabonye biza, ntabwo twabivukanye. icyiza cye warakivukanye. Mama bapambe we. yego uwiteka ajye umugisha uzabano zibaye ba minisitiri melody amayego pondezi byose bikuguye imbere. Mama papa imana ibereho kuduha imigisha yayo, kandi imigisha yayo turi buzatugirira neza. yego kandi nawe ndagukunda urabizi. ndagukunda, imana nawe ijye kugirira neza, kandi rega buri ibyo tudafite imana irabifite. twarabivukanye amena. urakoze, imana iguhe umugisha. tuzasubire mu gikari kandi nizere ko imana ikomeje kugutiza impagarike n'ubugingo. salamu shalom. urakoze cyane. ni simatika, ni ngewe umuntu wa mbere utangaje ubukwe bwa simatika tariki 2 z'ukwa 9. tariki 2 ukiri aho ngaho wasamye nta n'umugabo ugira. ntabwo nasamye ko gutangaje ibintu bitaryoshye. nibyo nyine umva biraryoshye. biraryoshye. umva nyine wakina biraryoshye. ariko birabaye amagambo zivuga bajya oya mbaza byina oya ntabwo ngira kubyira bagira gutya. burabaye burabaye amagambo zivuga burabaye birabaye birabaye amagambo zivuga reka dushimire. burabaye witega udamugisha wakina. reka Innocente zagaruka kwa Manzi Sadunda, kandi Manzi Sadunda ahinduka uriya musatsi azawuhindure, kuko niwe wamujyanye ahantu yahindura umusatsi. yari afite umusatsi w'umukara uhinduka ukundi aba ruburi. ubu ni uruburi, yabaye ruburi. uruburi uzi urwo rwo urukirira kurya pa hagasigamo uruburi. Sadunda ni virusi ku musatsi we. umva nyine ndetse ubu ngiye navutse, ngiye nitwa Sine Beatrice. ese ngiye navutse asa gutya, aho kubera iterambere dufite ndavutse ufite umusatsi unyerera. ngo tunye umukecuru uvuga ndagafera. urumva twese tuvuka tutazi kuvuga, tuvukana imisatsi nk'iya Yesu wa kintu. urumva reka dusoze uretse wimbura gusoza. twe tuvukana umusatsi umeze nk'uwa Yesu. Yesu avuka amasatsi utendera. Yesu yabwiye intumwa ati nimwikarume mwese Petero umufilisitiya nuko mukata ugutwi. mbese ubwo muri mwe ni